ashaka ko umubwiza ukuri utari imboga ngo arusha element ngo ku bijyanye n'ibiki ngo production aya ikintu nzi neza arusha element n'ubwiza gusa amurusha ubwiza bwa amurusha kabisa amurusha uburanga dore element buri kumuvuga nabi imana dore ya joining the man element eh reka na element ya element atinya element atinya eh element kira element kirari element ninje hostin ninje hostin dore ya hostin element element umwete na buzi ibintu element guma nkumbwire kizi ibintu wantumye arimo arareba umba ndahita nkumanura ahubwo nzabwo na kibazo umanura ariko ngubwire ubutumwa element yambwiye element aba producer bose bo mu Rwanda yabasize imyaka 10 bakaba babyita decade decade akaba nanone ari umutwe w'imboro twita decade element yabasize igitwe kimboro babira abanyoko wowe kizi wiyemera yemera I don't know. Uzigusoma ariko se mane ubu ngubwo ko uratinya kugaba proud y'uburiganya koko uburiganya buri tujye tuvugisha ukuri nani ubwo abaye nominated byibuze na best video kandi bakoze na collaboration ngiye se ko nari narabaye nominated muri America ari award ngiye manirega nago ndi kuri level y'hanyuma thank you Munda wakama ko atavugisha ukuri. Agamara bagapimana we prince come on man. Come on. Baba yesi ndirimba kiradodora. America. Okay. Niyo mabune ngala ba nominated all the way. Charles Okama. Reka nkubwire narindi kumwe na Endo Mike ahise agenda akakanye. Twari kumwe nano Endo Mike wa Murundi. Ejo twari mu modoka turimo turumva indirimbo zose boneza n'izo tumva indirimbo z'inyarwanda zose za kizi n'iza element tugeze ku ndirimbo zawe twese twahurizeho tukavuga ati izi ndirimbo zawe kamanyamara umuntu ashobora kuzongera kuzumva nyuma y'imyaka 10 ukuri n'izo ndirimbo zonyine mu Rwanda umuntu ashobora kuvuga ati indirimbo nyine nyuma y'imyaka 10 ndasubirayo nkayumva indyohere nyamara ushobora kubiba inuvuga kandi nagumaga mbona ufite confidence ndavuga ati izi confidence ukamazi kura he kumbuza ibyo ukora nyamana sari ari blague zibaziho man ntabwo ari muzigo no element ya uzo muzigo element yankoreye ah nura ariko wagiye kwa kizi nawe akaguhinga umukarika kura ta element oya man ngewe kizi niyo producer ambere mu Rwanda ufite ingoma nyinshi wagiye gutangira kuzajya azishyiriramo abantu naramuretse ngabanza ashe ubundi dukora hiye ngo ki ngo abakiriya bakizi bose ngo element yarabatwaye ngo element ngo yatwaye kama nini gaya ariko neza jamu byaratunaniye kwisohora eh ariko dufite indirimbo twakoze imana aho kudashutinga abakayita mane kuri ipi yanjye abayudi iri kuri iri kuri ipi yanjye saba yuda si prince kiiz wayikoze reka nkugira inama element natakugirira impuhe uno mwaka urazimye mbaza kubera iki abantu bose bari capable yo gukora ya mahiti bose abibitse ba Kevin Kade ba Chris Easy noneho asigaye anabasengera ngo ahirwa kubatwara ku gisenyi niba ari ku kibuye niba ari ku gisenyi ngo akaba aba bagira ihene nukuvuga afite kenisoro afite Chris Easy akagira Kevin Kade nawo kama ku kagurupu ntabwo ashobora kukumva najeyo atangwino twibanire ariko mane ako bro uzumuntu
umuntu uri kumesinga nawe men. Yes. Ubu ni handi yaza akaza akacya muri DM akakubwira ati kizi. Reka mbe ngo tijeho Kevin kaduno munsi uze agenda gukorere. Yabahaye n'ibiturire, yababuriye ihene ku kibuye. Urajya he? Niba byaraje n'ese shako aho ngaho bitewe. Gumana na Bruce Melody wa ugende mugwe. Iriya Bruce n'use ukwemera. Nyamara menya 155 mba neza. Niba umuntu asigaye akorera agurira abahanzi ihene tukabakorera hiye. Bahemba neza bari abantu. Iyo. Umushahara. Uwe na Bruce Melody. Umushahara ntabwo bari kuwutanga. Ubu kamari ihene. Kandi no. Noneho element reka nkubwire ikintu ugiye kunkorera Bruce Melody uguma umusondeka uguma umusondeka akantu wagabaye ushyiramo keza ugakuremo nibisohoka umubwire ati bitware kwa kizi gake ngemba mbateranyije ngo niya ubungubu reka mbabwire kama mbona mwabyimbye hano kuma live mwegize abantu badanje muza abapeti bari kuzamuka ba producer mwigize abantu badanje kuri kanyarwanda zanyu mwibitse hariya cyase cyase ibyo bintu kamavuze nibyo nanone abana njya numva boro murira aba yakoze nkicara hasi nkatuze muriro nanje nawe nari ngiye kuvuga kabisa ndanumva muriro boro akoze nkicara hasi nkaita nti roda uramuzi zo bita roda aramusayinize niyo bosuka aramubeshabesha abaramutwaye cyane yo kimwirirwaho kiguma kimubwira utugambo tumubwango kije ngo nivumburiye umuntu ngo babaramusinyishije ariko hari icyana kindi cyitwa yewe rewe ndabizi itake ntabwo murayemera ukama ndabazi nge numva ikintu kavuga ati iki kintu ukama ntabwo yakemera ariko ye wagiye kubihindura buriya ukama niyo muntu ugira ikodingana n'aba producer bose kabisa ntago ajya arobanura yewe umunsi yafatishije yewe akora proje icumi ku munsi rero umuntu utinya umuntu aguma akora proje icumi ku munsi buri kanya aguma akora aguma akora amenyeramo ibintu byinshi nk'ubu muzabona next month hanyuma yo kubikora ikibazo hari igihe umuntu akora proje icumi ku munsi ugasanga nyine ni proje oya arahindura mwumva ndetse nka element ko twabimenye ko element uribuka element bavuga ngo ko akora ibi beat bisa avaho ahita ari aramenya akazajya akora beat none witandukanye ubu element ashobora gukora beat itandukanye n'indi n'umenye ko adashyizemo ijambo ere utamenya ko ari element rero n'uwo mwana ashobora kumenya nawe ashobora kwisubiraho menti nari nzi ko ari bosi wahawe none ndumva utangiye kumutamo indi elementi nenzi kari elementi ntabwo naci ka kibi navuga kuri ere wanjye cyangwa mwese muri bamwe nge nta muntu ugira nta nshuti ngira wewe ni uri elementi ari isaha yo kugutamo ngutamo uri kizi uri isaha yo kugutamo ngutamo uri ukama uri isaha yo kugutamo ako kanya oya ukama batangiye uramutamo buriya nuko yakuretse oya ukama jya ngutamura janwa ari iki ukama ari cyo byamutwara ako ari uyu kureba rero tinyo umuntu ugire imbwa ijya mu kibada tinyo umuntu ugire imbwa ijya mu kibada yanga bayita bichi yanjye bayita timi ese niyo ugira uriba ngo timini oya ubwanyu bayita timi imana ntabwo yitwa timini iryo zina mba bamwe amatiko amatiko twumve oka ukiri live iryo zina ninde wari ku isi twiga mu iryo zina ninde wari ninde wari ku isi twaye muvuge nta muntu naragiye nkuba ashobora kukwima kredi naragiye iyo umuvuga cyangwa ukehari nari guhita numva ko ushaka ko tubivuga ariko kuba uvuze ngo naragiye
ubwo banze ariko urabizi ko nawe urabizi ko gishe tura story runaka urabizi ibintu bita bibera hano kuri live ya hype hype ukama kwaza ariko se abantu muri bicara buko muzana utera bwo hano turitse amabombe mubaze warabi muri wako azi cyo ndi kuvuga kuno byahita bigenda oya yewe ariko man mwatubabariye mukazajya muduha ingoma mukafata nabandi mugafata nibindi byana bito ibi bintu byanyu bya producer muduma mufata bahitinzi gusa ari bari nkukorera indirimbo turabirushe nabyo eh birimo biragaragara ko mukorera bahitinzi gusa ako du nta muntu nataye nta muntu nta bantu nataye mu nk'abatanu zi batari iki niki aba diaspora bo kwishyura oya ntagara aba diaspora ngo ngaba producer bungo bari gukorana n'amafaranga yes uradutangiye ngo bari gukorana n'amafaranga ngo nta kindi kintu bashaka kumva aba producer bari kugura amahene bagakwira abanzi ndirimba baguriye ihene wowe umukire yarampamagaye ariko pana baba bakire bakasuku ariko zimana Prince Kiiz cyakinyo cyawe twagarukagaho ku ishuri ko nabona no muri comment cyabaye kinyo cyabaye kinyo none hari n'umuntu uri kugifotora akagiterekamo igistika cy'ikinyo gutya ntiyize neza ikinyo cyawe rwose ikinyo cyawe ni brand ibi bintu mutangiye kwisanzura murashaka kuba aba blogger uziko ndabasanye mwese mwabaye aba blogger aya ni aba blogger man none se kuba umusani ibikoraho uburenganzira bwacu bwo kwishima bwo kuvuga bwo kwisanzura ariko wa mugani right to speak wenda ntidushobora kwisanzura nkawe tuvuga amagambo adasize kefroze nibyo bivuga nibyo ariko mana umuntu agomba no kwisanzuramo gakeya mana sometimes ese proje yawe uracyayikomeje cyangwa tuyivugeho cyangwa nibanga na proje yanjye ndayikomeje cyane ahubwo niyo move yo mu banyarwanda ndacyaka kubamenyesha ko Okama agiye gutangira projet kasa mutwe ngomba kubakozamo kabisa ubundi bakava muri ibintu bya playback ibintu bya kuba ko Okama nk'umuntu wize umuziki y'abasani batari kuririmba kanyeke ariko bivuge ibyo yinaguje ndabasani batazi kuririmba sibizanye mu abasani batazi kuririmba oya nuko ntufite ivuga ngo nge ndashaka gutangira ikintu bita acoustic show ndashaka none kuko ejo mundi ndi ku launchinga EP yanjye nabonye ko nyine abantu bashobora kuba bakunda nyine vibes zanjye za acoustic noneho umuziki nyawo hamwe w'icyara na gitari ukaririmba kabisa so rero kwa nabonye abantu bakunda kwa ndibuka uruko twa acoustic twajyaga dukora gake gake Dhumba no sirimbo zo man uzikuno Prince Kiiz ari umuntu wancurangiye amakava menshi kava zose ziri kava zose nakoze imihanda hafi ya zose niwe wancurangiraga hari nizo twakoraga abasani bakanga kudupost abasani bakanga kudushyiraho twinginze akanga kudupostinga bamara kwanga kudupostinga bamara kwanga kudupostinga ndibona bona ba Mike ayihura bari kuri show yawe aba subyumva ukuntu byabirenze nka ba Mike ayihura bariera ways yari hariya no kuri piano Prince Kiiz arimo arayicuranga ewana hariya hariho abatipe bo kunyondo bafite gitari Okama hariya wambaye agasuit urimo organizing nawe uri uza guperforminga leta ndimo ndabona akantu kazaba kameze neza big time kabisa man ndashaka kabisa gufata ibintu byo gufata gutegura ama acoustic show noneho ngewe nkabishyira ku yindi level ku buryo hazajya habaho ikintu bita ngo nyine hakabaho ikintu bita kwerekana impano nyayo ko nyine kuko hano ku cyaro dufite abo bita abahanzi tukagira aba entertainer
ukagira abahanzi baba entertainer none tukagira n'abahanzi uno muntu usanga abasani babiri kuri live abasani batatu abasani babiri kuri live bari kumwe na blogger wa mbere akavuga ngo aka live ka make wa mumburukeye ko iyi live kuriho abasani bakuru yengi yavuze ngo b ndabizi ko nago ari kumburuka ariko mu bloke bamenye ukuntu buba abasani bacu yitwa nde ko nankwera bi yanditseho 99 subirembero wanditseho 99 ntago ushobora kunsuzugira abasani ariko sahubwe nk'umuntu uburi kwandika ngo kamera yaririmbyihe ikintu kiri kuba gitangaje ikintu kiri kuba gitangaje nuko ariko yanditse izina ryanjye neza na nyuguti nimwe yibeshyemo narangiza kambaza ngo naririmbyihe banzu broke yumwe kugira ngo amenye ko tuba turi serious niyo turi kumwe n'abasani twubashe tuba turi serious cyane turi kumwe n'abasani bacu hano broke yo kamwe ugakomenti kabi aho ngaho kamwe nose ba broke bati buriya gukora ubugome ni byiza ariko iyo uzu kubukora nubu nkanje kikwereka ko ntari umugome nyumvira mukeba wa element ntago nzi ukuntu ba broke ibintu by'amarayiverega n'ibyawe twikomereze ubwo bareke ubwo biranze ubwo bareke tubihorere dore za ndirimbo kama yakoze batangiye kuzivuga batangiye ngeze kuri ufite okama we yoli ndabona umuntu avuze ngo ejo wari umukomyi ejo mani twa twibere mu bukwe bwa killerman mani bukebuke ura performance kabisa na ejo na performance mu bukwe bwa killerman ariko reka nkubwize ukuri Kiiz ndakwinginze genda ufata indirimbo zawe kama zose ukuyemo inshallah inshallah ni yagira aho ngaho ya fake yindi nibuka ni iyi inshallah niyo yaje nyina kubitaho n'indirimbo nyine nayo ushobora kuvuga ukajyanira hamwe n'izina yandi mahiti ariko indirimbo zawe kama zose zindi zaje nyuma aho ngaho gutangira nko kuri no urumva apucuri wicare hasi uzumve ushobora kuzumva uno munsi n'ejo n'undi munsi n'undi munsi na next month na next year no muri 10 years ukaguma uzumva ntabwo meze nka ngo yabana ariko kuri Kiiz aririmba ibiki ana wanjye kuko utangiye analinge manamba ntangiye kwataka buriya mu nteke ukuvuga ngo uhangira n'ibisazi sometime songs timeless we ewana nakwica songu ziri timeless ariko ngo bana na bana ubu kasirimo bana nuve niba nayikunda aka kanya da utangiye kwata niwo na agresa yangira ivu tuyizire oya abantu bari kuri iyi live ngiye mbahunu iyi live turayizira gute iyi live ngiye nyizira nkande oya nyizira gute oya I know amagambo atavuye mu kanwa kawe uyazirute live nyizira gute niba Dhumba yivugiye ukuri ko nta urira mu nda y'undi live ndayizira gute ariko urabona ukuntu kama nawe ukuntu aba yarababaye ukuntu abantu baza bakarata ibintu bidakwiye kuratwa kama yarashiriye kama amaze iminsi yarashiriye muri ino minsi nawe oya ntabwo ari ugushirira ahubwo mwe mutangiye kumbeshyera ni ukuvuga ngo njyewe ukuntu biba bimeze warabyaye rwose uhita uduhinduka uhita mitamba serious dore abafana bumvise ukuri mvuze oya munsubirire umugeni mufate bana mufate na pucyuri mubyumve nimuze munsubire ufate pucyuri ufate na bana mwoje ubyumve uze muri DM yanjye umbwire ngo urakunda bana naguha n'amafaranga ako izi mufite ibintu hari ibintu uba mutinya kuvuga kandi ari ukuri izi mufite ikibazo uretse ko nayizi dufitanye ikibazo ariko si iyo mpamvu nimba ndabivuga oya ahubwo man njye reka mbabwire ikintu mba ndi gutekereza buriya hari nk'abantu urumva baba baza hano kuri live bagatangira kuvuga ngo abasaniro na ngo bamaze igihe badakora hiti cyangwa ibiki none ikintu kiba gitangaje urumva izo hiti twakazikoze pe urumva twakabaye nyine turi kubikurikirana kabisa natwe kabisa tukaba tubafite kanyarwanda ku cyaro ariko kubera ko umuntu aba ari kudreaminga ibintu biri big binatandukanye
nibyo abandi bantu bari ku dreaminga urumva nyamambu bitazagira ubwoba bwo kwisorera indirimbo irimo icyongereza gusa kandi hakaba hari abantu runaka batabitinyuka bitewe n'ukuntu bashaka ko nyine public yabo ibakira cyangwa bitewe n'ukuntu bashaka ko gutreatinga nyine public yabo cyangwa bitewe n'uburyohe wenda bagize muri public barimo ako kanya bagashaka gustakinga urumva ayo no man nkatwe nk'abantu baba baraciye mu bitabo tugasoma ibintu bitandukanye twareba ibintu bihagaze niki niki ubona atari ngo kizi yavuze eh witu tambuka ukareba oya ibyo ngibyo ngiye nago ndi kugarura ngo ibyo kuvuga ngo uyu nguyu ari kwikina ngo yize kunyundo za vibe z'abana bake oya ibyo bizaba umbere kangu bwize kuko ni ngo yize no soka se tasimwe zitwiganye si wari chef eh ukama yari chef we eh je the class ari command chef de grade ukama yari chef ari ntago ntago andushaga manota nganye mvira umutipe ariko wumvisha ko bwenge bwo nabwo afite ko ibintu bino ari kugereranya yarapasi singaga se basi ko ubibuka ku ishuri ko uko umwako yarapasi ahubwo simizi ko ubikora ute ko muri uri kigoryi inde kuko ra hiti nkabona uri kigoryi imizi cyo ubikora ute ishuri ariko singagije umuntu wa hosting uramuraho murasigara muri abantu babiri wowe naho kama unuka mpita mbamanura nkajya kuryama twakomeye ariko uzikintu se gihari man uvuga ngo mane mukeneye gucenga vibe kuko uyu nguyu mane uyu nguyu uri kuvuga ngo reka nkubwire ikintu cya mbere gibura iki kibazo gihari Dhumba uyu nguyu uri kuvuga ngo yizimiza icyo ari kuza kubiyemera ngo yizimiza icyo akabiratira nyine kuki production yida proving ko yizimiza icyo none sa kubise cyane oya umva nkubwire impamvu kubera cyo udafite ninde akubwiye ushyire hano ukama wa muzika hano kubera iki udafata abasani oya ikintu ndi kumubwira arakizi ukama ninde kuki udafata umuzani hano ngo bakorere izindi vibe ariko burya umusana agira influence ura nandwe ari nawe gusa wenyine rega actually man uwe wenyine ko uri kwitiranya akazi dukora nge nago ndi umuta nago ndi umupromoter nago ndi numuntu nago ndi numuntu investing ahubwo ndi umproducer kandi nkorera amafaranga wabyumvise urumva ko ikibazo bwizi wafite na mafaranga actually rero kubera ko industry ceceka industry kwa ko kirimo ubukene ntabwo tuzakora imizi international ni da bakala tamo nka ikora niyo mpamvu mfite indirimbo ya shagi mwana shagi eh je ni bicyo uvuze kishamo ibyo ni bicyo uvuze ngaho endurance da Ati mutsi nacha vuze ngo ngayikora ariko imiziki isanzwe nayo bari ngombwa kubera ko ari umuhanzi